Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, bayobozi mu nzego nkuru z'igihugu cyacu, Banyarwanda mukurikiranye aya masengesho, inshuti z'u Rwanda mwaturutse mu bihugu bitandukanye, muhawe ikaze kandi mbifurije umwaka mwiza wa 2024. Rwanda Leaders Fellowship utegura aya masengesho ya National Prayer Breakfast, turabashimiye mwese kuba mwitabiriye ubutumire bwacu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, by'umwihariko nagira ngo mu izina ry'abateraniye hano twese tubashimire cyane ko mwaje kwifatanya natwe muri aya masengesho. Nanone ndashaka gushimira cyane abashyitsi, inshuti z'u Rwanda zaturutse mu bihugu bitandukanye baje gufatanya n'Abanyarwanda gushima Imana. I want to extend a special and warm welcome to our international guests, friends of Rwanda who have traveled from various countries to come and be with us at this National Prayer Breakfast. As I mention your country, kindly stand for recognition. Benin, Botswana, Ethiopia, Gabon, Kenya, Nigeria, South Sudan, Tanzania, Uganda, USA, and Zimbabwe. Thank you so much for honoring our invitation. Rwanda Leaders Fellowship ni umuryango wa Gikristo ufite intego yo kwimakaza indangagaciro zishingiye ku ijambo ry'Imana mu miyoborere yacu, instilling godly values in leadership. Dutegura ibikorwa bitandukanye bihuza abayobozi hagamijwe gusengera igihugu n'abayobozi mu nzego zitandukanye, gushimira Imana ku byagezweho, kwiragiza imigambi yose y'igihugu ndetse no kwiga inyigisho z'ijambo ry'Imana ku bijyanye n'ubuyobozi bwiza. Aya masengesho y'uyu munsi afite insanganyamatsiko igira iti Serving God's People for Lasting Change. Ngenekereje mu Kinyarwanda ni ugukorera abantu b'Imana ugamije impinduka zirambye. Dufite umwigisha mwiza, Reverend Dr. Goodwill Shana, umuyobozi wa International Council of World Evangelical Alliance, ihuriro ry'amatorero y'ivugabutumwa ku isi, akaba n'umushumba mukuru w'itorero Word of Life International Ministries yatangije muri Bulawayo, Zimbabwe. Araza kudufasha gusobanukirwa byimbitse iyi nsanganyamatsiko. Nk'Abanyarwanda turashima Imana kuko tuzi neza aho tuvuye, tuzi aho tugeze n'aho tugana. Kuba uyu munsi dufite umutekano, twiteza imbere kandi dufite umudendezo wo gusenga, biduha ibyiringiro bya hejo hazaza. Ibi byose turabishimira Imana, tukanashimira ubuyobozi bwiza budukunda burangajwe imbere nawe Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Mbere y'uko nsoza, nagira ngo nshimire cyane abadutera inkunga mu buryo butandukanye tukabasha gukora uyu murimo ukenera amikoro n'imbaraga nyinshi. Ndashimira cyane abanyamuryango ba Rwanda Leaders Fellowship
ndetse n'abakorerabushake badufasha gutegura iki gikorwa. Uwiteka Imana azabahe umugisha, abarinde. Uwiteka abamurikishirize mu maso he, abagirire neza. Uwiteka abarebe neza, abahe amahoro. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, sinasoza ntabashimiye by'umwihariko uburyo muzirikana iki gikorwa mukitabira ubutumire bwacu, n'inkunga ikomeye cyane kuri uyu murimo dukora. Impanuro nziza mwagiye mutugezaho muri prayer breakfast zatambutse, turazizirikana tukavomamwo imbaraga zo guhangana n'ibiduhiga. Murakoze cyane. Amahoro asabe mu Banyarwanda. Murakoze.